Umushyirariho amakuru yawe se ni meza, nanjye meze neza. Wasoje kwitegura se? Ubu nanjye ndasoje, ubu ngiye guhita nza tugende. Turasohokera he? Nahibutse. Ubu moto ndayihamagaye, igiye kuza, mpite nza tugende. Nizere ko wasoje. Byose bishyira ku murongo, nza tugende. Sawa, kampamagara akamoto kaza duhite tugende. Aha, chéri wanjye ageze kumureba nambaye itera. Ah, ariko ndagenda nambaye gutya gutya, nabyo nabi. Review. Review. Kunkomangira sha. Mzee, Ibintu ni waneza. amakuru. Amakuru ni meza. Sikunze kukuza uducera. Uduceri baba we, ko ngiye gusohokana icyana mwana, amafaranga yose ubu ngubu nayamaze, ngiye guhamagara umumotari, ubu ngubu agiye kuza, akana agiye kugasohokana, urumva ko ntafite. Ya. Mwana yita kazi nyine najya kunguza ubuceri kabisa. Shaka mwana undi ukuguza ubu ngubu mwana, ngiye gusohokana icyana pe, ntabwo nayakwima. Shaka kandi icomokera. Ntari gucomokera. Yo, Wanjibo. We, Ni fresh se? fresh man. None se man, Murajyayo. nje hano kureba view man. View. Hey, Mwana mvuye kumuguza amafaranga arayanyima. akaraka namura ngo nguki? Mvuye kumuguza amafaranga arayanyima ngo agiye kure cyane man. Imyenda yanjye afite? Imyenda yawe man. Tugenda uyimwake, ndabizi ko nta myenda agira. Tugenda uyimwake, ubundi yari yayigutiye. Genda uyimwake, nawe buri uko ajyayo mwana. Ye baba we. Reka ngende man. Nje ngiye kuyimwaka. Ugenda uyimwake yose na bogisa yawe mwana uyimwake. Ye baba we. Umva. Ugenda uyimwake nawe ubwo Umva ngo- umbwira mu kanya. Turaje turahuza man. Ye baba we, imyenda yanjye man. Ye. Umva. Uraje urambona ndakaswe. Ye baba ngo ngoki? Ha. Uraje ngo ngoki? Icyo kiri kunkomangira ni cyane siko icyo kiri kunkomangira, hanze ndebe icyo ari cyo. We, we view. Wowe marana imyenda amezi 3 mani na bogisa mani bro. Kegura mani. Usa ni wowe. Yeba. Mpereza mani Iki? imyenda. Iyo myenda. Nose nta myenda nagutije mani. Samani ari wagiye ushyiramo imiyaga mani. Ubu ngubu chéri tuvugana, ubu ngubu ngiye Reka reka mani, ubu ngiye ibyo ngibyo. kumusohokana. Ubu nanjye ngiye gusenga mani. Eh? Ngiye gusenga. Asa wakwihangana Ngiye ukajyana gusenga n'ibi. mani, Ubu tonde reba ubu ngubu mani. ndagiye mani. Ubu chéri nubwo Gira tuvuganye, vuba mani. Mani, wagiye Sigaho wihangana mani. mani. Ahubwo nta bintu byo kugorana. Ubu chéri nibwo tuvuganye. Gira mani, kuramo. So mani gira. Kuramo mani. Nose tubirwanire mani. So mani wagiye ureka. Tubirwanire mani. Ese ubu ni inyigwanda ajyana iki? Genda mani ukoremo, nta mishinyiko mfite mani. Ese mani wagiye ureka mani. Kuramo mani. Nese ninyiguramo mani. Nese Gira vuba mani. Nose imyenda imaze imyaka ingahe? Amezi 4. wagiye ureka mani. Amezi 4 mani. Kuramo mani. Itonde nyine narebe. Kuramo mani. Ubucuti bwawe ndabubonye nyine. Nose ko ngiye gusenga uragira ngo mbigenze ute Zeba mani? mani. Sigaho mani. Ese mani gira ureka mani. Kuramo mani. Narebe nyine, itonde nyikuremo. Kuramo mani hakiri Ubucuti kare. bwawe se si ubonyeretse mani. Bijyana. Nzana mani. Nose n'ikoti ryanjye mani naguze miliyoni 2 mani. Nese n'ipantaro urayijyana mani. None ndayisiga. Nese uretse ngashyiraho agapira mani. Zana mani. Ngiye kujya gusenga saa iyi mani mu gitondo n'inkweto maze dore izi ngizi zabambutse mani. Narebe nyine, itonde mvira kuri telefone. Gira vuba mani nayo ntayijyana. Nose wagize na bogisi. Mani. Aba gira mani, gira vuba. Mpereza mani. Zana mani, gira vuba, nose ubu ngubu sha amezi 3 mani. Wajya ureka ibintu nk'ibyo mani. Fata mani. Zana mani ahubwo uhite umpa na envelope yo kuzijyanamo mani. Nese n'inkweto ndaziguha. Zana sha. Gira vuba mani, mpereza. Fatwa mani, fatwa amabyi yawe. Kugira inshuti nk'izi ngizi mani. Sigaho mani na bogisa mani. Neza ubu ndasigara nambaye iki? Na box yanjye, man, ndagaruka kuyifata, man. Samani, jya ureka. Sérieux, man. None Do ubu ndarara izina nambaye iki? ry'Imana, man, njye nose ubu ngubu nifate nguteze imyenda n'inkweto na box, man. Wajya ureka, man, ibintu Jyana. nk'ibi. Ntarebe. Ndagiye, man. Nyine ubu ndamubwira ngo iki? Na box iwe uramubwira ngo iki? Sibyo birandeba sha, man, jya ureka ibintu nk'ibyo. Jyana. Ndagiye, man, ndagiye, man. Kagende ku mugozi. Sigaho, man, ujye ubyihorera. Mujya mugura ibyanyu, man, mujya mugura ibyanyu, man, bro. Ubu ndagiye, man. Gakobetwa n'inkuba amabyi, gatwarwa n'umuvu w'amabyi, kaniya hamagarira undi anyitiriza wama.